Urareba nka kuriya kuntu ushobora kuba ugiye kubwira ikintu nk'umuntu ugahita ukibagira. Nyuma nibaza, hari ukuntu nyine ukibagira ukumva uritoyi ukabikomeza, ati rero nari ngiye kugera ngeze mu mujyi, ndaya byagenze gutera ashakanya ngo ngo ndabyibutse. Ndibaza, iyo wakibagiwe uriya mwanya mbere yo kukibuka, cya kintu kiba kiriho. Ibyo bintu uri gutekereza wibagiwe ukaza kubyibuka mu kanya ngo ashaka akantu ka mbere yo kuvuga ka byari birihe? Byari mu nyino, byari mu kibuno, byari mu gutwi, byari ubu byibutse biba bivuye. Ntuzisobanukirwa, muri comment umbwire, sibyo? Muri comment duhuriremo umbwire aho biba byagiye. Wowe wenda wandusha ubwenge, kuko ngewe ntabwo ari bwinshi.